bakunzi bacu bakunze urubuga rwacu kuri Ganza, kuri Tsinda, twongeye kubasuhuza muri hose ndetse n'abadukurikira ku zindi mbuga, mwese twongeye tubasuhuze. Ikaze mu biganiro byacu abari hirya no hino mu gihugu, mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi mu bihugu bigiye bitandukanye. Uyu munsi tumaze iminsi tugenda tureba hirya no hino uko ibintu bimeze. Uyu munsi ku itariki 18 z'ukwezi kwa 9 2023, urubanza rw'umunyapolitike Kayumba Christophe. Kayumba Christophe rero ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, ngirango murabizi ko hari igihe yarafunze abanza kwirukanwa igihe yashingaga ishyaka. Kayumba Christophe warandikaga bafite ikinyamakuru The Chronicle. Kayumba Christophe aza gushinga ishyaka Kayumba Christophe kritika bitagenda neza mu Rwanda, biza kurangira bigenze bite bavuga bati Kayumba rero ari umukobwa wigishaga muri kaminuza, niba bavuga ko niba yaramufashe ku ngufu cyangwa se yaramusambanyije ho gato, niba ni ibintu bijya gusa n'ibyo ngibyo cyangwa se yaragerageje bita Fiona, biza kurangira ari bya Fiona bivuyeho bati umenya bitarabayeho ko niba hari abavugaga batari wasanga kuko ari bitewe n'uko ameze n'icyo wasanga ibyo ngibyo byanga kugumya kujya hanze, baza kubiza kurangira byo gufata umwana yigishaga birangiye ati yifatiye umukozi yakoraga bamushyizeho umukozi wo mu rugo bati yo ngo niwe ahari bimeze gutya, ubwo umukozi ubu ngo niwe uri kumwizirikaho. Uyu munsi rero ngirango Kayumba murabizi ko byaje kurangira ajyanywe muri gereza, finalement yaje kujyanwa muri gereza mara mu gihe araburana kigendetse mu kuburana aburana bya bindi bya kuba yafungurwa by'agateganyo biranga Kayumbaza kuburana, atsinda urubanza ndetse aratari ku bushinjacyaha ntibwanyurwa burajurira cyuko yabutsinze. Mu kujurira rero yari hanze ubungubu, iki iri kuburanwa ubungubu ni ku bujurire bugendanye n'icyaha cyo kugira ngo Kayumba asubire muri gereza. Urubanza rero rumeze ruti, uyu munsi urubanza rwari rwugururwe ni ku manza z'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Kayumba ngira ngo kuva yasohoka ntago ari umuntu mwigeze mwumva mu itangazamakuru cyangwa bagira aho baganira, ubona ko yagize silence cyane, niba ari no gutegura urubanza rwe cyangwa se bimeze bite ntawamenya, ariko habayemo akantu ka silence cyane mu byerekeranye n'urubanza rwe, nako no hanze kwerekana ibyumviro bya politike ye nkuko byari bisanzwe n'ibindi. Ngira ngo ni ibya Kayumba. Nani rero ya mugabo Rashidi nawe aherutse mu rubanza, ngira ngo twarabyumvise ibya Rashidi. Rashidi mu rubanza yagiye atanga inzitizi, ndumva arizo bagani bavugaho cyane ni mu minsi ishize gato, ndumva twarabaye nk'ababikomozaho hari abatarabyumvise. Wenda Rashidi ariko mu rubanza rwe yabwiye ubushinjacyaha ko atabu ndetse urukiko ko mbere yo kwinjira urubanza mu mizaha agombye kubanza kuvaho inzitizi, akirekana yuko iyo nzitizi ari inzitizi ikomeye yerekana ko atagomba kuburana. Aya ngaya yavugaga ati njyewe ndi umukozi wa Google niyo muhagombye kurega, ibiganiro nakoze nabikoreye kuri YouTube ni international, kubera iki niba YouTube ikontrola ibiganiro byose twacishijeho habanza icyo bita checking. Iyo ushyizeho video imaze gukorwa upload, YouTube ibanza gufata igihe cya checking, ikabanza ikayumva neza, ikareba amashusho, aho ngaho rero harimo ibintu bishobora kuba binyuranyije n'amategeko yaba international take national, cya kiganiro cyawe iracyisibira ubwayo. Bikorwa bite rero? Mubanze munabimenye tujye tunanabisobanura Leta y'u Rwanda kugira ngo itazajya ikomeza wenda no kurenganya abantu ngo nuko bacishije ibiganiro kuri YouTube. Ikiganiro kitishimiwe gishobora guteza umwiryane muri rubanda cyangwa kinyuranyije n'amategeko. Tuyibutse ko amategeko yo mu Rwanda burya. U Rwanda haba amategeko, haba itegeko nshinga, hakaba n'andi mategeko. None hakaba n'andi mategeko. Amategeko u Rwanda rwashyizeho amasezerano n'amategeko mpuzamahanga.
nukuvuga ngo ayo mategeko mpuzamahanga ari nayo afite ireme cyane, afite n'ubukari, afite n'ubushobozi bunini cyane ahanini ku mategeko yo mu Rwanda. Nukuvuga ngo iyo barebye habayeho report, abanyarwanda benshi bakashobora kuba baripotinga iyo video yuko iri gukora violation, kuko YouTube hari utuntu tugenda tuzamo, harassment sexual, harassment biki, bagenda berekana uburyo haramutse berekanye uburyo i video yagiyeho ishobora kuba iri guhungabanya abantu mu buryo ubwo ari bwo bwose, hari ibyo yangiza kuri societe YouTube yikuriraho kuko iba yabaye reported. Nayo rero iyo maze gukuyireportinga, nabo bashobora gushyiraho abahanga bumva ko iyo video nayo ntabwo ikurenganya. Nawe ushobora ubonye iyo video yawe yagize ikibazo, ushobora kuburana nayo ukayisobanura uburyo ibyo bintu bigenze gutyo, nayo ikaba yashyiraho abantu, noneho urubanza rukaba rwabera aho ngaho. Niyo mpamvu rero buriya video nyinshi zihita kuri YouTube ahanini iyo zidasibwe ibibona ko nta kibazo. Nahanini rero ubwo ni ukuvuga ngo Leta y'u Rwanda icyo yagombye gukora ku ba YouTubers bakoze ibiganiro bishobora kuba byangiza sosiyete nyarwanda, n'iki ishobora gushingira ku mategeko runaka ikaripotinga ya video iyo YouTube yemeye, aho ngo byaba bigaragara koko habayemo lakini habayemo ikibazo. Ibyo rero nibyo Rashidi yahagazeho n'amaguru abiri aravuga ati ibyo bintu ntago bibaho, dufite amategeko tugendaho kandi turabakozi baho. Ikintu gitangaje rero, u Rwanda n'igihugu cyateye imbere ku ikoranabuhanga niko bavuga, ariko byaratangaje cyane kubona ubushinjacyaha buvuga ngo YouTube nta masezerano igirana ngo igirana na Rashid. Oya, nta mu YouTube azu budafitanye amasezerano na YouTube. YouTube imaze kuba monite, ahubwo uvuga ngo n'aba YouTube azu buzi ko basohora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntago Leta y'u Rwanda ibibizi. Iyo uhembwa daboro aba YouTubers bose ubona hano mu Rwanda bose doazete bari abahembwa, ni ukuvuga ngo amafaranga yose bahembwa bayagira gute bayahere Amerika ifata umuso, ni ukuvuga ngo twese abanyarwanda no ku isi hose bose baba ari abakozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika, buriya nyiri umushinga wa YouTube muri ya, kuko baba bafitanye amasezerano, bagirana amasezerano ukuntu bazajya batanga umusoro, uko bazajya bishyurwa, bakagirana n'amasezerano bavuga bati nurenza uyu murongo ukavuga ibi ngibi bibangamira sosiyete dushobora no kurimuvinga cyangwa se gusiba YouTube yawe ikavaho. Ibyo ngibyo nibyo ubushinjacyaha bwo mu Rwanda butazi ngo nta masezerano ngo mwagiranye na ya masezerano abayeho umukana yasinye. Biratangaje cyane. Nuvuga rero ngingo yatumye Rashid urubanza rwe baruhigiye kirekire cyo kubanza kurusuzuma bura n'ubwenge bushya yari abazanyemo, ariko kubera ko ikoranabuhanga rihora riza buri gihe abacamanza bo mu Rwanda bakwiriye kugendana n'ibigezweho. Ni ukuvuga rero tugarutse kuri Kayumba Christophe kuri uyu wa mbere. Kayumba Christophe wari umwarimu w'itangazamakuru muri Kaminuza y'u Rwanda yongeye kwitaba urukiko atangira kuburana mu bujurire ibyaha birimo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, wari umukozi we wo mu rugo ari nawe ubushinjacyaha bwaje bwitwaje mu rukiko ngo ahe ubuhamya abacamanza. Urumva rero bamuzanye umukobwa bamuzanye mu rukiko. Ikindi cyaro kayumbakiye kwaho n'ubwinjiracyaha muri icyo cyaha yakoreye umunyeshuri yigishaga muri Kaminuza y'u Rwanda. Kayumba rero yagizwe umwere n'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge muri Gashyantare umwaka ushize, ariko ubushinjacyaha ntibwanyurwa n'uburyo urubanza rero rwaciwe bujuririra urukiko rukuru. Ndumva twakikomojeho ubushinjacyaha rero uko byagenze uyu munsi. Ubushinjacyaha kuri uyu wa mbere bwaje mu rukiko buri kumwe n'umukobwa ushinja Kayumba kumukorera ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ubushinjacyaha bwahisemo kumuzana mu rukiko kuko hari ibyo bwifuzaga ko asobanurira urukiko bigendanye n'ubuhamya yari yatanze mbere burebana n'ibyaha bivugwa ko yakorewe. Urumva rero ko hari ibyo tujya dusaba tuti ese kuki mutajya kuri tere ngo murebe, kuki mutahamagara tujya duhamagaza n'abatangabuhamya ariko urukiko ntirubaza n'abashinjacyaha ugasanga ati urukiko rwabisuzumye rusanga bimeze gutya. Ariko hano urabona ko ubushinjacyaha rwose bwazi bwikoreye wa mukobwa w'umukozi wo mu rugo, ndetse bavuga ko ubushinjacyaha kuri uyu wa mbere rero bwaje mu rukiko buri kumwe n'umukobwa ushinja Kayumba
kumukorera ihohoterwa rishingiye ku gitsina ubushinjacyaha rero bwahisemo kumuzana mu rukiko kuko hari ibyo bwifuzaga ko asobanurira urukiko bigendanye n'ubuhamya yari yatanze mbere y'ubumbere burebana n'ibyaha bivugwa ko yakorewe. Ubushinjacyaha bwasabye urukiko rukuru ko hakorwa hakungwa ubutangabuhamya wahoze ari umukozi wo mu rugo wa Kayumba Christophe ari nawe bivugwa ko yasambanyijwe ku gahato. Ubuhamya yari yatanze mbere bunengwa n'uruhande rwa kadwa Dr. Kayumba Christophe ruvuga ko burimo kwivuguruza gukomeye kudatanga amakuru arambuye ndetse n'amakuru y'ibinyoma niko ku ruhande rwa Kayumba Christophe bavugaga. Mucamanza yahise asaba abari mu cyumba kiburanisha gusohoka urubanza rukomeza mu muhezo kubera inyungu z'umutekano w'umutangabuhamya. Inyungu z'umutekano w'umutangabuhamya yose ariko burindi ngewe ibintu ntago nyambyemeza umutangabuhamya niba Kayumba muzi umutekano niba ari uwamugira nabone ntibyaba. Mbere y'uko rero umutangabuhamya atangira kumvwa ubushinjacyaha bwagaragaje ko hari raporo yakozwe igaragaza ko abakorewe ibyaha na Dr. Kayumba Christophe bagizweho ingaruka n'ibyababayeho zirimo kugira ihungabana niko ubushinjacyaha buvuga. Ubushinjacyaha bwasabye ko ubujurire bwabwo bwakwakirwa kuko urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwirengagije ibimenyetso rukagira Christophe Kayumba umwere. Dr. Kayumba Christophe ahawe umwanya yagize ati uyu Christophe Kayumba abashinjacyaha bavuze ntabwo ari we njyewe ahubwo ni uwahimbwe nyuma y'itariki 16 Werurwe 2021 avuga ko atari we ahubwo ari uwahimbwe ku itariki 16 Werurwe ngo ni ukuvuga ko ari mu kwezi kwa gatatu mwaka 2021 nibwo iyo sura bavuze yatangiye. Ufata abagore ku ngufu cyangwa ugerageza gufata abanyeshuri ntabwo ari we njyewe wa mbere yiriya tariki ntabwo ari njyewe rwose. Yongiye kugaragaza ko ibyo byakozwe nyuma y'uko ashinze ishyaka rya politiki. Yavuze ko ubuhamya bwatanzwe butandukanye n'iby'ubushinjacyaha bwavugiye imbere y'urukiko. Umwunganiye Maitre Ntirenganya Safe Jean Bosco yagaragaje ko urukiko rudakwiye kugendera ku mvugo z'abatangabuhamya kuko zishingiye ku magambo gusa. Yavuze ko ku byaha nk'ibi byo gusambanya undi ku gahato haba hakenewe ibimenyetso bifatika birimo na raporo ya muganga. Ndetse kuvuga ariko reka nkombabazi koko tuvugishije ukuri umuntu wari wese ntiyaza ngo yamfashe ku gahato uwari wese yaza n'ubundi yifashishije. Hano ndabona ni ikinyamakuru intego news.com cyanditse ku inkuru ariko mbo wari wese ubundi yaza ari ibyo ngibyo yaza akavuga ati kanaka yamfashe ku gahato igihe cyose atari ibimenyetso. Niyo mpamvu burya n'umukobwa bakwiriye kugira ngo azabigaragarize ibimenyetso byaba yagiye amuciriyeho imyenda byagenze gute yahita yirukanyira kwa muganga uwo munsi. Hasi ibintu bimaze imyaka n'imyaniko babonye umuntu ashinze ishyaka rya politiki ritavuga rumwe n'ubutegetsi nibwo babonye koko bagiye kumwirukankaho. Urumva ko rero ibyo bintu ari ibibazo bikomeye cyane bikwiriye gukemuka kandi bigakemurwa n'iki bigakemurwa mbega ibibazo bya politiki tujuru biba ari ibintu bya politiki yakagombye kureba bakavuga bati ese niba hashize imyaka ingana gutya ntiyigeze avuga atarashinga ishyaka ni ukuvuga ngo umuntu uzajya uva muri FPR wese azajya aba umunyacyaha uko yavuye muri FPR. Icyo gihe akigaragaza nk'intore wenda bataramukeka cyangwa se ataragera gute kubera iki bitaragira bitagenze gutyo kubera iki batakurikirana mu icyo gihe ariko yashinga ishyaka ritekana ko ritavugwa rumwe n'ubutegetsi bati karabaye. Nuko rero hano rero haravuga ibindi bintu hano mu Rwanda byerekeranye n'abantu ngo babiri nibo bagenzura ubuziranenge bw'ibiribwa mu masoko yo mu Rwanda hose. Numve igihugu cy'u Rwanda kigizwe na miliyoni ngo hafi 16 niba zirenga z'abanyarwanda. Igihugu gifite ubuso bwa metero karibu 26,338. Igihugu cyinjiza imiti ibiribwa n'ibiki niyo mvuze asanga mu Rwanda hari aho uzasanga mu alimentation mine ibintu byaboze migati yaboze amaji yaboze yapfuye n'ibiki byose hari ibintu byabaye expire byinshi.
igihugu cy'u Rwanda cyose uko mu kirebo gifite abantu bagenzura ubuziranenge bw'ibiri gusa numva tutarashize yavu uzasanga ibiri numva uzasanga no mu Rwanda bya kanseri biri kuba byinshi abantu bari kurwara ibirwara bidasobanutse abantu bari gupfa mu buryo utamenye ngo haragiye yarapfuye nibiki nibiki ngo abantu babiri rero niyo bagenzura ubuziranenge bw'ibiribwa ku masoko yo mu Rwanda hose inkuru ndumva ariko tuzayifatira umwanya none twenye icyo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ibiribwa ibinyobwa n'imiti mu Rwanda ryo bita Rwanda FDA gifite icyuho mu bakozi bacyo bashinzwe ubugenzuzi bw'ibiribwa kuko kugeza ubu gifite abakozi babiri bakora ubugenzuzi bw'ubuziranenge bw'ibiribwa ku masoko yose yo mu gihugu ni ikibazo cyagaragajwe n'ubushobozi n'umuyobozi mukuru wa Rwanda FDA Professor Emile Bienveni ubwo yari yitabye komisiyo ishinzwe kugenzura imikoreshereze y'umutungo w'imari ya leta PAC kuri uyu wa kare tariki ya 14 nzeri 2023 mu byagaragajwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta mu mwaka wa 2023 mwaka warangiye mwaka wa 2022 igenzura mu Rwanda FDA ikora ku biribwa biba byageze ku isoko riri hasi kuko riri ku kigero cya 0.9% nk'uko byagaragajwe n'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ni impamvu rero iki kigo y'i Rwanda FDA isobanura ko zishingiye ku buke bw'abakozi kuko ubu iki kigo gifite abakozi b'ishami rishinzwe ubugenzuzi 8 gusa urumva ngaho namwe mwumve igihugu cyose batita ku ubundi igihugu gishingira ku buzima ubuyobozi mukuru wa Rwanda FDA Professor Emile Bienveni yagaragaje ko kugeza ubu ku isoko ryose u Rwanda hari abakozi babiri bashinzwe kugenzura ubuziranenge bw'ibiribwa bageze ku isoko ati kugeza uyu munsi turacyafite abantu babiri gusa bashinzwe kugenzura ibiribwa byageze ku isoko ryose ry'u Rwanda abo bantu babiri rero umwanya wabo ugendera mu gukora akazi kihuse kuko igenzura ry'ibiribwa biba byageze ku isoko hari igihe rikorwa kugira ngo hasubizwe ikibazo kiba cyabayo havutse ikibazo ukajyayo abo bantu babiri rero hari igihe umwanya wawo ushirira mu gusubiza ibibazo byihuse byavutse hirya no hino umuti urambye w'iki kibazo inama y'abaminisitiri iherutse kwemeza imbonerahamwe nshya y'imyanya y'imirimo y'ikigo cya FDA ni ukuvuga ko guhera tariki ya 1/2023 Rwanda FDA ifite imyanya mishya irimo n'ishami rishya rishinzwe ubugenzuzi buhoraho bw'ibiribwa Professor Byemena avuga ko iri shami rishinzwe rifite abakozi 33 muri bo hakaba harimo abakozi 9 bazaba bashinzwe gukora ubugenzuzi bw'ibiribwa ku masoko food safety post marketing ni mu gihe aba bakozi mbere bari babiri avuga ko izi nshingano zashyizwe mu ishami rishinzwe kugira ngo habeho guhanahana amakuru n'ubufatanye mu kugenzura ibyageze ku isoko n'ubundi bugenzuzi busanzwe bukorwa na Rwanda FDA no perezida wa komisiyo ya PAC rero Muhabwa Valence yavuze ko biteye impungenge kuba iki kigo ari cyo gifite ubushobozi n'uburenganzira bwo kwemeza ko ibiribwa bifite ubuziranenge none bikaba bifite icyo kibazo cyo kutagira abakozi gato reka mbanze mbereke mbanze murebe uwo mukati murebe umukati upfunyitse muri envelope ubundi hano uzarebe akenshi hari ukuntu basigaye ujya kugura imikati ubundi umukati wahagombye gupfunikwa mu kantu kari koroshye nk'udusashi duto tumwe tworohera ku buryo uhora uhehereye akenshi ujya kugura umukati ugasanga wabaye igisheshe babizana mu bintu bimeze nk'amamvelope ahantu henshi uzarebe ukubuka kugura ugasanga warumye cyangwa se wa undi uguze nk'umukati umwe ugasanga ugeze mu rugo wumye bitewe n'uko uguze amandazi n'uko nguko mbega ubwa buziranenge uza amverope bapfunyikira mw'abantu nk'iyo ugiye kugura ikintu uza kenshi ari igihe usanga ari ibipapuro abantu bagiye bakora bikwa kundi abantu bajya gusaba
gusaba ntuza gusaba akazi ugasanga bagupfunyikiye muri diplome watanze ngo usaba guha akazi kuri fotokopiranga muntu ku byangombwa by'ubutaka n'ibiki byose mbega ugiye ukareba ahantu henshi usanga ngo ni amarimantazo cyangwa se mu makaritsiye n'ahandi n'ahandi rwose usa ahubwo bavuga ngo abantu barwara inzoka wabonye umuntu urwaye inzoka ne ntago bituruka ku mazi gusa ahubwo binaturuka no ku bibazo by'ibintu amasashe tujya tuvuga ngo masashe ngo ntago baza kera ubundi nk'imikati yazaga mu mutuno mu masashe gutyo ari ngo amasashe yaracitse mu gihugu ariko uzari amasashe yose yinjira mu gihugu aturutse hanze produit nyinshi ziza mu masashe imyunyiza mu masashe amaswaraza mu masashe ibiki byose inkweto n'imyenda n'ibiki byose. Ikindi kibazo giteye inkeke ni uko abo bakozi bashobora kumara umwaka batarakora ubugenzuzi. Depite rero Mukabarisa Jean ati imbogamizi z'abakozi ati bo ibi bintu rero ngira ngo twabyumvise tutiriwe tujya mu bintu byinshi kugira ngo ikigo cy'igihugu hano komanteri cyaduhaye akazi se nigeze kugura jose ifungurwa ya mango y'uruganda rumwe ntavuze izina tuyinyoyeho nka kabiri bukeye dusanga yahinduye ibara yahindutse pome turumirwa iyo fenomene ni ubwa mbere nari nyibonye iby'iwacu bikomeje kugorana pe ubwo se abantu babiri bagenza ubuziranenge namwe mwumve none se hari mwavuga ati mwaduha n'abashomeri bari hanze aha barangiza bakanabitangaza nta soni pe mwampamagaye se kabare nkabereka wasanga hahembwa benshi niba twihere akazi nakumira wumva aba bantu bose bavuga ngo waduhaye akazi wasanga iki ndabona n'ikinyamakuru igihe cyabyanditse ku itariki tujuru twatangira ikiganiro ariko ikintu gitangaje cyane ndakurahiye kubonaho ko igihugu gifite abantu b'abashomeri gifite abantu bamyenyu bize za siyanse niba batarana hatari n'ababyiza bagombye kuba barize igihugu uzagenda kuzanarebe uzasanga amatara agiye aburiye mu marimantasiyo barayagurisha uzasanga muri marimantasiyo rimwe ibintu byaboze uzasanga amaji yo kuwusanga iji wayinywa uko wayifungura ugahita ibira cyangwa ikaba yarahindutse ukundi koko ubu se ibingibi n'umuvuga ngo ubu se ubwo urebye niba ko abakozi ari babiri kandi bakamara umwaka batarajya gusuzuma izo nganda ko zisohora ibintu bifite ubuziranenge dore origine y'amakanseri n'ibindi byose byibasiye abanyarwanda n'ibindi birwaye bitigeze bibaho nuko rero ndumva mu byo twari twabateguriye ari ibyo ngibyo mukomeze munongerwe n'ibiganiro byacu kandi Imana ikomeze ibarinde rimwizerwa Silva Perezida PS imbere kuri Kigali mu Rwanda mukomeze kuganira Kigali rero nakagaruka mukomeze mugire ibihe byiza.